Muraho neza, twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Jacob Company Limited ikorera mu gihugu cyose cy'u Rwanda. Kampani icuruza amazu n'ibibanza n'amasambu n'imodoka ndetse ifite n'izindi serivisi zitandukanye. Iki ni ikibanza cyiza rero muriho mureba, giherereye aha ngaha mu karere ka Bugesera, urenze gatoya Nyamata werekeze Mayange. Ni ahantu heza ndetse cyane hafi na kaburimbo kandi hubatswe, hatuwe. Urabona ko hari amazu y'ibisenge, ubona ko rwose ibintu nta kibazo, bimeze neza. Hanyuma iki kibanza ni ikibanza kinini cyane, kirimo ibibanza hafi bitatu, kuko gifite metero 40x28. Urumva ni ikibanza kinini cyane, ushobora gukuramo ibibanza bine cyangwa se bitatu byiza bimeze neza. Urumva nyiraho arashaka kwigira hanze, akeneye amafaranga byihutirwa, nta bintu byo gutegereza. Abaye ategereje yayabona menshi, ariko kuko ari kwihuta arashakamo miliyoni 10, kandi nazo ari kuvuga ati ngenda katura nta kibazo, turumvikana, ayo mafaranga ari negotiable. So byumvikane ko umuntu aramutse afite miliyoni 8, afite miliyoni 9, yaza mukumvikana, kandi iyi mari wayegukana. Irashaka amafaranga make pe, make cyane. Ni ahantu heza mu miturire, hafi na kaburimbo, muri metero 100 gusa ubugeze ku kibanza. Kuva kuri kaburimbo kugera kuri iki kibanza ni metero hagati ya 50 na 100 ubugeze ahangaha. Ni ahantu heza rw'umuhanda, urabona no muhanda, uyu ni umuhanda. Hanyuma urabona ko ni icyo gikorotirijwe utu tuyenzi. Ikibanza cyiza kinini cyane, gihera hariya kuri ruriya rukuta cyangwa ruriya rupangu, kikaza gutya. Iki cyose ni cyo muriho mureba, kikagenda kikagera kuri kiriya giti kinini mureba hariya hirya. So urabona ko gihana imbibi n'ayo mazu cyangwa se n'izo ngo n'ubundi uri kureba. Rero iki kibanza ni mari kiramutse kigucitse, ufite ubushobozi waba uhombye, kuko ikibanza ubwacyo ushobora kugisubiza ku isoko ukagikuramo amafaranga menshi cyane kabisa. Iyi ni mari, ni mari nziza. Ikibanza kinini cyane gifite 40x28. So ushaka kugikuramo ibibanza byinshi ukabigurisha cyangwa se ukabyubakamo amazu atandukanye, ukagenda ugurisha buri nzu, nibwo wakunguka amafaranga menshi cyane. Ni ikibanza cyiza rwose, ubona ko n'abandi bari kuhatura. Ndibaza ko hano wakwishimira nawe kuhatura. Turabashimiye rero kandi turabakunda. Iyi ni Jacob Company Limited mu karere ka Bugesera, i Mayange. Ni ikibanza cyiza pe, cyiza ndetse cyane. Hanyuma niba ari ubwa mbere usuye iyi channel yacu ya Jacob Company Limited, wibuke kureba aho ngaho handitse subscribe, ukandeho maze ube umunyamahirwe wo kuzajya ubona imari zacu uko bwije n'uko bukeye. Imari yose tuzadushiraho cyangwa se amakuru yose ajyanye n'imari azajya aca kuri iyi channel ya Jacob Limited, igihe cyose wamaze gukanda kuri subscribe, ewa n'amakuru yose dushize hahita kugeraho. Niyo mpamvu rero tukubwira ngo ni iby'ingenzi cyane gukanda kuri iryo jambo ryitwa subscribe cyangwa se kuri iyo nzogera. Kanda kuri iyo nzogera rwose, ubundi ibintu bikaba byiza cyane. Turabakunda rero, niyo mpamvu duhora twifuza kubagererayo kuri tele, tukabarebera imari nziza ziryoshye, zihendutse, z'abantu bakeneye amafaranga kandi zitarimo ibibazo. Ya mari ushobora kugura ugahitana utangira kwibyaza umusaruro. Iyi ni mari nziza, ikibanza cyiza rwose. Ndakibashimiye kuko nawe nugera aha hantu uzatungurwa, uzumirwa. Muri make hakaguze nka 20x20, ntabwo najya ngumba beshye muri abakiriya banjye beza. Cyakaguze nka 20x20 cyangwa se kikarenzaho duke, ariko urumva ko kuko we ashaka kwigendera, ibiciro yabikubise hasi rwose, arashaka kuhatangira make cyane, ngira ngo imodoka muri kuzumva aha ngaha zihinda
muri kaburimbo zigenda zivuza amahoni uhita uzumva ni hafi cyane hagati ya metero 50 cyangwa se 100 ubugeze kuri kaburimbo ni heza. So iki kibanza umuntu uri tayari ufite gahunda yaza akacyegukana akakibyaza umusaruro. Sawa, turabashimiye, turabakunda. Nomero yacu ya Jacob Company Limited ni 0798 865 51 0798 865 51 ubundi ukaza tukakwihera imari itangaje.